Hello? Ni wowe Mbabazi? Iyi ni Mbabazi muvugana. Okay. Nagira ngo nkubwire, musaza wawe yakoze impanuka. Kuki? N'abo bari bari kumwe bose bitabye Imana. Mana yanjye we! Wihangane. Ubwo rero nagira ngo nkubwire uze kuza hano ku bitaro byacu. Iyi ndabyumva. Utege imodoka. Ndangira ndakumva. Use nuza Kabeza, nugera ku muhanda urenze dodani, ahantu uri bukate gutya iburyo hari icyapa cy'125. Yego, nimpagira ndakubwira. Muraho? Muraho neza. Yego, mumeze mute? Turaho. Murimo muroroherwa se? Biri kuza. Imana ishimwe. Nitwa Kayitesi rero, ngiye nkunda kuza kwa muganga gusura abarwayi, tukaba twaganira, nkaba nabakomeza, nkabasubizamo ibyiringiro, biciye mu isengesho, tukaganira. Niyo mpamvu rero ndi hano. Imana iguhe umugisha kuba wadutekereje. Wameze uteze? Turaho, nanjye nageze hano meze nabi. Warwaye iki? Malariya yarinyishe pe. Yo, malariya ngo yaragarutse ariko. Nageze hano meze nabi, Imana yanjye. Ariko nshima Imana yamuje n'abaganga ba hano. Uko biri ni ukuri bampaye serivisi nziza pe. Erega nicyo baba bashinzwe, uretse ko nyine hari igihe umuntu ashyiraho akarusho. Abo bashizeho akarusho pe. Imana ishimwe. Hano kuri hano batanga serivisi nziza, urebye uburyo nahageze umuriro wandenze. Mana we, iyo nagira abaganga ba hano. Sinzi ubu ahantu mba ndi pe. Numvise hano ngo ntibagemura, nari nashatse kuza ngemuye. Oya, ntabwo bagemura, ariko akantu kose ushatse navuga ko ari nko guhumbya, baba bakakugejejeho. Oya, bwa mbere barabimbwiye nza kubimenya nyine, niyo mpamvu nyine nje. Hari igihe usura umurwayi akagira ngo wenda uri bumugemurire, ariko ntacyo, umuntu abikora mu bundi buryo. Hano ntabwo babyemera, n'iyo ugize n'ikindi kintu wenda amasaha yo kukuzanira ibyo kurya yarangiye, wifashisha agatelefone kari hariya ukabahamagara, kuri bahita baza pe. Serivisi hano iratangaje, nabonye bakwitaho mu buryo bwose bushoboka. Okay, Imana ishimwe. Reka ndebe n'uyu murwayi uri hano, ndaza none nisoza turasengana. Yego. Muraho? Muraho? Erega ntabwo avuga, ari muri koma. Yo, ese ari muri koma? Ngo numvise abaganga bavuga ngo yakoze impanuka ari kumwe n'ababyeyi be n'abavandimwe be, aba ari we urokoka, abandi byararangiye. Ese umwana nk'uyu? Uramutse neza. Amakuru? Ni meza. Meze utoye? Ndaho. Ntabwo akanya se tukabonana n'abarwayi. Yego, ni mu kazi. Uramutse ute? Biri kuza. Numva nta kibazo. Oya, ntacyo. Turagusezerera none. Tona, yuwo mwana we, yuwo, tona, yuwo. Mama, bikora. Yuwo mwana we, mwana we, tona we, tona we, nana we, umwana wanjye, tona wanjye we, umwana wanjye arapfuye. Muratona, nta kibazo. Tona ameze neza, nta kibazo. Humura Toni ameze neza. Arapfuye nawe se, nawe agiye guhita apfa. Oya mama, humura Toni nta Tona we. Tuganira nk'uko twari twakubuze. Twari twakubuze kugira ngo tuganire Tona, sibyo? Aho tuza Tona ari muzima, nta kibazo afite, twamwitayeho uko dushoboye, nawe kandi urabibona ko nta kibazo afite, ameze neza, sibyo? Ngaho tuza tuganire, sibyo? Sibyo? Twebwe turi abaganga bamukurikirana. Tona yageze hano ejo, yagize ikibazo cy'impanuka. Gusa nta makuru twari dufite ahagije kubera ko twabuze umuryango we, nta nubwo twabashije kubona umuntu utubwira ndetse muke. Rero wowe uradufasha utuze pe, nta kibazo, umwana ameze neza, kandi ejo cyangwa ejo bundi uramubona yakangutse, na mukanya ushobora gukanguka, sibyo? Urihangana, biragoye ndabizi, ariko nta kundi byagenda, ariko Imana yamurinze iba ifite impamvu kandi bifiteho umugambi mwiza, sibyo? Si wizere Imana se? Tona rero arakanguka, ahubwo aho kugira ngo ukomeze urire, ahubwo ukomeze umusengere, umube hafi, umuhumurize, sibyo? Sawa rero. Sawa, murakoze muganga. Murakoze nawe. Yego. Mama wakwinjira noneho nta kibazo. Kuba ibi ngibi bibayeho koko, bana we. Mwiriwe. Ihangane. Nakwihangana wa mubyeyi. Umwana wawe ni umwisengeneza wanjye, bakoze impanuka, ari papa we yapfuye, ari nyina yapfuye, barumuna be bose nabo bose bapfuye. Ndumva nawe utorohewe. Se mwabashije gushyingura? Ntabwo turashyingura, mfite akazi kenshi, ngomba kujya gushyingura uyu mwana, nanjye kwibaza ukuntu azaguma hano wenyine bikanyobera. Simbizi pe. None se usanzwe uza gusura abarwayi hano se? Yego, niwo muhamagaro wanjye, nza agasura abarwayi tukaganira, hari ababa barihebye nkabasubizamo imbaraga biciye mu ijambo ry'Imana, tugasengana n'ibyo. Hari ababa badafite ababasura, ababageraho barwaye igihe kinini, barabaye indembe, barabuze abageraho. Rero iyo uje ukamuganiriza byibuze arongera akagira ka morale, akaba yanakira vuba. Ese Imana izajya ihora iguha umugisha. Murakoze. None se mama, waretse nkakwisabira ikintu kimwe? Yego. Wazabona akanya byibuze ukazaza ukansigaranira kuri Tona, nkazabona ukuntu njya gushyingura. Mama, urumva nabyanga koko? Niba ibibazo byose urimo uracamo, ni ukuri nta kibazo. Uyu mwana agiye kuva ntanamubonye, ntamwikundiye, namubonye numva nkoze ku mutima cyane. Ni ukuri urakoze, Imana izajya iguha umugisha, ni ukuri. Murakoze cyane. Ni ukuri urakoze. Reka mukurikirane, tubibwire n'abaganga babiduhere uburenganzira. Njye nza kumusura, nanakira utarahuguka muri ibyo byose, azaba aje mu rugo, noneho azakubwira uze kumureba, ube wamutwara mu rugo. Ni ukuri urakoze pe. Nubwo uraza kumpa nimero zawe za telefone, tuzajya tuvugana nkubaze amakuru ye. Yego. Ushobora no gutaha wenda ntaragaruka, ukaba wanabimbwira. Oya, icyizere cyo kirahari ko umwana azakira. Imana imufashe ni ukuri. Reka tubwire umuganga tubimumenyeshe, utazabigiraho ikibazo. Ni ukuri urakoze, Imana iguhe umugisha. Ndagaruka, reka mvugane n'abaganga, ndagaruka dusengane. Ni ukuri urabukoze cyane. Yego. Ntibishoboka, birankubye se. Line busy. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you dialed is not available. Please try again later. Merci. Buriya namye mfite inzozi nyine zo kugira umukobwa mwiza nkawe, muduze urugwiro, mu nda nkumva ndishimye. And that's you. Ese uwo mutwe wakomeje kuguhamagara cyane wamwitabye? Ni abafundi baba barimo bahamagara, barimo kunyubakira. Bariya nohereza amafaranga y'umucanga, ariko ntabwo byihutirwa. Wese aya masaha ubakeneye, baracyarimo kubaka. Bafundi rega nabo ni abajura, buriya hari igihe yegera nijoro akavuga ati mpamagaye boss yanyoherezayo ndarira kandi yayafite. Nzabareba ejo, ubu ngubu umwanya afite ni uwawe gusa. Meze neza, arakwishimiye. Ubundi buriya hari ukuntu uhura n'umuntu ugahita ubona ko hari igisubizo kivuye ku Uwiteka. Gasuye bafundi sinzi impamvu bakunda no kumenyera noneho abantu, ugasanga umuntu nk'uyibereye muri mudu nziza ariko agahozaho. None ukibaza umufundi uri kubaka izi zawe uri kubaka ibiki? Ko jyewe mba nagiye muri aferi zanjye ziri personnel. Ubu mbese umwanya afite ni uwa Gwiza. Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, kuko yatwita. Jesus Christ. Tona? Muga ntabara Tona sinzi icyo abaye. Yego. Tona? Bigenze bite? Muga. Ntabwo nzi ko bigenze. Tona humura. Ako mukubanza ari kuva muri koma. Humura. Tona humura. Muga. Arimo arava muri koma. Nta kibazo. Tona? Mana dufashe ave muri koma. Tona? Humura, sibyo? Tuza Tona. Tuza sheri, tuza, sibyo? Tuza tugusobanurire neza, sibyo? Ngaho tuza. Mugabo arimo kuva muri koma. Yego, reka yavuyemo. Muzanire amazi. Katumuzanira amazi muga. Sibyo? Tuza. Humura. Kazamubwira inkuru nziza we. Kazamuhamagare mubwire kariya kantu tugomba kukazana. Kandi biramushimisha. Kotitasi. Oui. Tona rero urabona ko ameze neza. Tona sibyo? Si umeze neza? Ameze neza, twari tuje kumusezerera. Twamukoreye contrôle dusanga nta kibazo afite. Ingingo zose ni nzima. Sibyo? Hasigaye ka morale. Ako twari twasezeranye ko nayo ugomba kuyigarura, sibyo? Mama ndagushimira pe, umubyeyi mwiza. Umubyeyi mwiza ni gake cyane ushobora kubona ababyeyi bameze nkawe. Ku buryo witaye kuri uyu mwana ntabwo byari bisanzwe. Ntabwo byari bitworoheye twebwe abaganga ndetse na nyirasenge. Ariko wababaye hafi bishoboka. Ni ukuri umwana kuva namubona twarabubonye pe. Kuva namubona yankoze ku mutima, numva hari ikintu kinkurura, numva hari nka rukuru ziri hagati yanjye nawe. Numvaga rero rwose ntamusiga gutyo kandi adafite gikurikirana. Urwo rukundo uzarukomeze pe, uzarukomeze ni rwiza. Nkuko rero wari wabisezeranye ubushize, wabisezeranyije nyirasenge yuko ushobora kumutwara ugakomeza kumwitaho nkuko n'ubundi wamwitaye uri hano. Ubwo byakomeje kunyura mu nzira biremerwa, umwana bamujyana, hanyuma ukomeze umwiteho neza, umufate neza, umubere umubyeyi mwiza. Tona sibyo? Kandi natwe turahari, sibyo sheri? Turagukunda kandi uhumure, sibyo? Ubonye umubyeyi ugukunda ukwitayeho, sibyo? Nawe ujye umukunda, sibyo? Twebwe twabasezereye ariko nta kibazo, tuzakomeza tubakurikirana. Murakoze cyane muga, natwe ntabwo twareka kubashimira uburyo twabanyemo, uburyo mwadufashije, mwaratwumvaga igihe cyose yatakaga, igihe twabiyambazaga mwaragaragaraga mukazira ku gihe. Ni ukuri mwarakoze cyane, biba bikwiye. Ni ugushimira Imana yadufashije kugira ngo akire akaba ameze neza. Tanasi wishimye ko ugiye gutaha se? Sibyo? Ngaho rero bye bye, sibyo? Akugerageza ugarure kamurari, gerageza ugarure kamurari wishimye, sibyo? Ngaho mama bye rero, bye. Sinkubabaza Tona, humura uzamera neza, sibyo? Tahe rero duce kuri supermarket nkugurire akantu kumbuye, sibyo? Duhite tujya mu rugo.